Vuba ngo kunya byakunda kuza ugasutama ugahita ukubita. Byanze, biri kwanga. Ngo iki? Biri. Kwa jina la Yesu. Biraje. Nabayeho mbabaye, ibyishimo nabyo mbonye ifatizo. Sharo, Sharo. Amazirantoki nayo yari yaza. Ntabwo ari kuza, byanze. Nyaneza wa kigoryi we. Nishima birandenga, impano zizamuke. Mana, igira vuba. Ngwino hano. Ni gute koko, ni gute wambwira ngo kunya byakunda kuza ugasutama ugahita ukubita? Byanze. Ugahita ukubita umubyi koko? Byanze. Mana we, none se ukuri kwibuka ko kwa muganga batubwiye ngo kugira babone indwara yawe bazamanza bafate amazirantoki, nimba ari n'amazindi yawe, bayapime? Kubera iki? Byanze. Byanze, byanze. Have mercy upon us. Byanze. Subiramo, subiramo urebe. Mana, igira vuba ibyo bintu. Byanze, byanze. Garuka nunkwereke. Umva, ubundi kugira ubyumve neza, ugende muri wese wicare gutya, sibyo? Uhite ufata ujye urikora nka hano gutya, wikarise ku kibuno, arahita aza. Garuka hano wandikira. Kunyabira kunaniye koko? Byanze. Byanze sute? Byanze. Uruko man, ngiye byo bintu ntabwo nabyemera. Byanze rwose pe. Byanze ute? Byanze. Umva bro, ngiye petit frère utamenyera. Byanze rwose pe. Urabizi ko muri iyi minsi uri gusiba mu ishuri cyane, kandi bari kuvuga ngo ningira uko kujyana mu biyobyabwenge. Kunya byakunaniye koko? Byananiye. Subirayo urebe kuri iyi nshuro. Biri kwanga. Ngo ngwiki? Biri kwanga. Nyaneza wa kigoryi we. Kwanga. Sunika, sunika gutyo gutyo, komeza, komeza. Byanze. Garuka hano wangigira we gututanya, mbwira impamvu utanya. Byanze. Niyo mpamvu utari kumva? Biri kwanga, nanjye sinzi impamvu. Sha, tube dutegereje. Urimo satani. Tube dutegereje. Ntabwo uri kumva ushaka kumenya, ntabwo uri kumva ushaka kumenya. Kora siporo, kora siporo kugira ngo simbuka, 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 simbuka. Kwa jina la Yesu. Biraje. Kare kose se.